Kwiyumva neza ndishimye na next match tuzaza kwireba twishimye ikindi kintu k'abanyarwanda bose twazanga aha tugashyigikira u Rwanda. Abakobwa mukunda abantu basa neza wabonye none ubyari bimeze bite se buni match yawe yakanga ni ya kabiri nje kureba match ya kabiri ingi yari itandukanye niheruka ingi yari itandukanye niheruka kwiheruka twaranganyije 0-0 ari kingi 2-1 so ni ibintu twishimiye kandi nk'abakobwa tukunda kubona dutsinda. Okay, enjoy rero sasa match yari nziza ni match yatubereye nziza cyane ku ruhande rw'Amavubi. Ana bene uburyo yaje ari ekipi ishaka gukina broke uburyo numva yo ni nka draw yashakaga kuko nayibonye yashakaga draw yakinaga broke ariko mitambere wabonaga ko bitari byiza ku ruhande rw'Amavubi kuko ntabwo bakreaga cyane wanyuze baro mu mande ako dezemita babaje ari sawa cyane uruhande rw'ibumoso kwa Mangwende kwa Mborenga dukoresha impande kandi nabyo bituviriyemo intsinzi. Urebye wenda uko igice cya kabiri cyagarutse ubonye umutoza niki yahinduye tactically urebye mu kibuga niki yagerageje guhindura ya ikintu yahinduye ukuntu nayibonye nuko twatangiye gukinisha kunyuza imipira ku ruhande so nicyo cyaburaga amasantre ko ekipe yo yakoze broke biba bisaba munyuze imipira ku mpande amasantre menshi ko wabonye ko n'ubundi byaduhiri igitego cya mbere na penalty umupira habaye akavuye ariko baro zavaga mu mpande zose ukabona ko ari byo byadufashije cyane. Rutanga wenda nuheruka mu ikipe y'igihugu ariko abasore murakina na murabana n'abajama bawe bakubwira ko ari iki cyangwa se nayo nk'iyo ubibonye wowe ugerageza kubageraho neza wenda bakaba bagufungukira n'icyo Amavubi yahinduye kubera ko turi kubona Amavubi asa mwatandukanye icyizere nk'ubumvuye mu bafana icyizere n'icyinshi bari kubwira ko ni cy'Afurika gishoboka unabirebye amahoro yo ngo nta muntu uzahava Nigeria nuko Benin tsindiwe kandi yari yatsinze ibitego bitatu muri make niki umubona cyahindutse so urana nk'iki ukintu ubona cyahindutse dusigaye dufite abakinnyi benshi bakina hanze kandi ari n'abatitireri mu makipe yabo so urabona ko ari abakinnyi baza bagakora difference bana nka Mangwende yabaye ari ku yindi level ni top player kabisa ari ku rundi rwego ukabona na ba Casemiro anakina so ari hejuru ba Jihad ba Thierry Rwanda defense baanje so ni ekipe nziza cyane ko ubona ko ari abakinnyi bavanze kandi mu ekipe yabo bakina n'umugardien ni mwiza urumva rero iyo ukoresha cyane abakinnyi bava hanze birafasha na babandi bakina bari loko bibafasha kuzamukira bitandukanye na mbere yawo ari giye wahamagaraga umukinnyi utazi nimba akina ava hanze ariko adakina ariko urabona ko ni generasiyo imwe harimo generasiyo imwe iri kuzamuka tena n'abandi bari kubazamukiraho kandi abakinnyi mu bihugu byabo bakina hanze kandi mu maekipe yabo ni abatitireri so nicyo kintu kiri gufasha Amavubi ubona ko iyo banaje no mu ikipe y'igihugu bafite icyizere confidence kabisa. Hanyuma akabazo ka nyuma hariho deba yo kongera umutoza amasezerano biragenda bite aho yari afite ararangiye urebye umwaka amaranye n'u Rwanda cyangwa se n'ikipe nationale wowe uhagaze kuri icyo kintu urabona kwiya amasezerano nakomeza yobore projet cyangwa ibindi bibe bahindura bibe bakora upgrade ya nge wenda ibintu bya nge nago na kwinjira mu bintu bya yenda bapanze ako ku giti cyanjye afite resultats nziza so ma qualification ya Coupe du Monde turabambere ya Coupe d'Afrique ntago ari bibi turacyafite amahirwe so mutoza ni resultats yo ziri kugenda neza na wamwayo mahirwe wayamuha ko n'undi kuza n'undi azatangira so ushobora kuza n'undi mutoza tukiri mu ma qualification n'undi nazaza nibye ibindi bishyashya usangenda ahamagaye undi mukinnyi bongere ubone agiye gukora ibintu bye kandi uyu yari amaze kubona ekipe imetiriza so numva ko ku giti cyanjye ariko nkanjye nka Rutanga
so namuha amahirwe ku giti cyane ko reziritara zifite zimwemerera kongeza mani ndabona wenda kurira bwo biranshimishije cyane cyane urwanda ruduhaye ibyishimo nyuma y'igihe kirekire ni na byiza intsinzi rekanye tura abanyarwanda bose muri rusange kuko kuba dutsinze dutashye stade amaho niyo nsinzi ya mbere urwanda tugiriye muhano mu muhano muhano mu goma ukantu ntabwo twe twakarumari niyo nsinzi ya mbere tugize rero ni iby'agaciro gakomeye kandi turishimye cyane igice cya kabiri ni iki umutoza Frank ahindura ikipe ifite disadvantage yo gutsindwa igitego mu cyo cya mbere abagomba kubaho icyo nakwita wenda guhindura tactique cyangwa se aspect y'umukino bijyanye no transition umuntu ashaka twakoreshaga icyo nakwita slow transition kugenda dukira umupira gorogoro kugira tugeze ku izamu ariko mu cyo cya kabiri wavanyemo umukinnyi umwe nka Jojo yabashyiramo ruboneka bahita bahindura basa nk'abakomeje uruhande rw'iburyo mukuru defender ariko banarufasha kugira option mu gukina umupira kuko ruboneka ni umukinnyi twarabibonye muri APR ashobora gukinira position akakira neza so ni transition rapide zavuye muri slow transition zitumye tubona uburyo bwo gutsinda ibitego kuko iyo watakira hagati mu kibuga cyangwa se ukina umupira hagati mu kibuga ntugere imbere y'izamu ntubone shot on target ntiwabona penalty nk'uko twayibonye ntiwabona uburyo bugana imbere y'izamu nk'uko byagenze so isufiyo guhindura imikinire ugasa nkaho nimero gatatu wacu mangwende ari we umukino ushingiraho adaca ku ruhande cyane ubwo agaruka hagati Jiribera agasa nk'ukina gatatu ndetse na n'uruhande asanzwe akina rwa 11 ibyo nibyo byatumye ruboneka yongera umubare w'abakinnyi bari hagati mu kwataka tugatatu babenshi mu kuba benshi byatumye ikipe ya Bene ibona abantu benshi kandi bihuta icyarimwe bituma igira amakosa menshi ko nk'umupira wa mitego cya mbere mangwe ni umupira wa musanzara yaragaze ahita wugarura none ku mupira huturutse mu kindi gice ubwana kuri petit carré ahita wubona shoot ahita wishyira mu izamu kuri penalty bwa rubundi buryo bwihutaga bwari bumaze kuva ku mupira rero maze kurengura bubyara penalty kuko iyo kimaze kwataka gutyo ntihagarika komeza kwataka bibyara amahirwe menshi yo kubona igitego iyo wataka ubona amahirwe yo kubona igitego bitandukanye nuko twakinye muri Côte d'Ivoire dukina na Bene twagize possession iri inyuma ya metero 18 uvuga ya surface de réparation icyo gihe bituma bwa buryo bwo kubona imbere y'izamu bugabanuka kuko uri inyuma ya surface de réparation ukeneye gukina umenasa defense cyangwa mediane kugira ngo ugere muri surface ubwo buryo butanga ibitego niyo mpamvu twabanye n'ibitego bibiri gutsindwa igitego mu gihe cya mbere ntago twacitse intege nk'uko byagenze bakakidutsinda kare bakanashyiraho ibindi bibiri byabaye isomo navuga ko umutoza yakoresheje nubwo ntarebye muri mandi ariko mu buryo bugaragara remplacement zose zari tactique kurusha uko ziba poste par poste hanyuma amanota abaye atanu Max u Rwanda rusubiye muri course match itaha hari match ya Libya nayo izazinaha bigaragara ko kandi amahoro navuga ko amaze kuba fortress imibare ugendeye uko bimeze n'amahirwe na reality y'ibintu urabona noneho final imyaka 20 aricyo gihe cyo kwisoza u Rwanda rugasubira mu cy'Afrika ntawumira itararenga ariko nanone expectations ntago ziguhereza ibintu buri gihe uko ubitekereza Bene yatekereza gukunda ibitari uko bigenze nahamya ko imikino dusigaranye harimo umukino wa Nigeria iwabo dusigaranye umukino n'ikipe y'igihugu ya Libya hano so navuga ko harimo tubonyemo amanota ane meza byaba biri ibintu byiza ariko nane byanaterwa nuko umukino wagombaga guhuza Libya ndetse na Nigeria umwanzuro bafashe guko aka kanya ntiwahita uvuga ngo amahirwe afitwe na Libya cyangwa se Nigeria Nigeria ishobora guterwa mpagari ku mukino wasubitswe so navuga ko dukinnye nkuko twakinyishe cya kabiri aramahirwe menshi yuko Amavubi ibintu yatweretse ntago abakinnyi babaye bashya badasanzwe ariko navuga ko imikinire y'umusore twa Samuel Gurete navuga ko ari upgrade ya Kevin Muhire hari ukuntu we ubona ko ashobora guforsa situation akayihindura ukundi bitandukanye nuko wenda muri Kevin Muhire muri Kevin umukinnyi mwiza ushobora gufasha mu buryo ushobora gukina inyuma udashaka kwinjizwa igitego ariko mu gihe ukeneye mu buryo buri offensive ubona ko Gerete imikinire yiwe uburyo ari pause uburyo adafite ubwoba uburyo afite vision uburyo atekereza vuba hari icyo bivuze kuri we akaba umukinnyi wundi ugaragara ko ufite icyo avuze wavuye mu bakinnyi ba binasiyono bavuye hanze ibyo tugiye tubonye n'abandi bishobora kudufasha kuko mpamya ko nuriya musore Marvin Curry aramutse koko uko namubonye mu myitozo ariko bimeze wenda akaba atari byo ataruzuza ariko azaba ameze birashoboka ko hari rezilita nziza na draw yaba ari nziza kuri Nigeria na win yaba ari nziza ku ikipe ya Libya mpamya ko amahirwe ariko
kwirara nibyo twakirinda kurusha gushyiramo imbaraga muri buri mukino tukaba ari umukino ku wundi kuko umukino ku wundi nicyo bifite nibyo bifite akamaro kurusha gutekereza imikino ibiri nkuko mbivuze ngo tufite mane umwe tuvane mwayo kwayo tubanze tuyabone tekereze n'ubundi twamaze gukina ubundi navuga ko amahirwe arahari ariko kujya mu gikombe cy'Afrika bisaba izindi imbaraga bisaba ko dukina birenze uko turi gukina ubu ngubu kuko ishaka kujya mu gikombe cy'Afrika ikipe nziza zatsinze nizo ziba ziriyo so isufi yuko inziza turi gukina na zaka kanya muri ritsinda turimo tuzitsinda niba koko dukeneye kujya mu gikombe cy'Afrika kandi koko turabikeneye ariko se dufite ubushobozi bwo kugerayo tukagira icyo dukora reka tubanze tubikorere mu mikino ibiri isigaye akabazo ka nyuma byasaga nko umutoza yatezwe uyu mukino ubwo ndavuga ku kijyanye n'amasezerano navuga ko yongeye gukonfirma yongeye gutanga indi mpamvu ye umutoza kwiye andi masezerano akomeza iyi proje cyangwa bigenda ukundi keretse hari izindi mpamvu zabaye n'ubundi muri Côte d'Ivoire ntaga Amavubi yakinnye nabo ariko ikipe yatsinzwe ibitego bitatu ku busa yatemwe izamu ishuri imwe ushaka kuvuga uti byabaye bibi buragoye kwidefanda nayo yiragoye kwisobanura mu bundi buryo butandukanye niyo resulte so navuga ko umutoza agize icyo nakwita agahenge niko bakita cyane ko nari gitutu cya danje uretse wende twebwe abafana twa tumusaba gukora ibi nibi hari uko abayobozi wenda babibona akaba wenda umukino itaha yazaba ameze neza cyane ko we ku gitoriya yavuze ko ashaka gusoza akagenda ariko perezida wa Ferwafereza kuvuga ko hari amahirwe ko bamwongera amasezerano nahamya kuri umukino waba umusingi mwiza wo kugenderaho ariko nanone baganatekereza ko abakinnyi duhamagaye bavuye hanze b'abinasiyono tuhamagare tuwakinishe cyangwa tuhamagare tubicaze ibyo biraza gutuma n'amasezerano mu kuyamwongerera nibyo bitekereza uko nta mahirwe ijana ku ijana yuko umukinnyi waza nk'unguwo ntitumukinishe yazagaruka as long as abaje ashaka gukina ikipe y'igihugu bwa mbere mu mateka ye.